Mana, ndagushimye muri iki gitondo waremye. Ni uwundi munsi, ni ayandi mahirwe yo kugira umugisha wo kugenda mu nzira y'urukundo n'ukuri. Ndagusanze hamwe n'umutima ushima, nibutse ko uri Imana y'ineza n'imbabazi. Uyu munsi ndagusabye ngo umutima wanjye wuzuze ibyishimo n'amahoro, kandi ko roho yawe yera inyuzuze urukundo rwawe rutagereranywa, kugira ngo mbashe kurusangiza abandi. Mfasha kugira ngo mbe isoko yo gufasha no gutanga ihumure ku bantu babikeneye. Mwami, ndagusabye unyuzuze ubwenge bwo guhangana n'ibigeragezo by'uyu munsi. Nyibutsa ko uri kumwe nanjye, ari wowe imbaraga zanjye n'ubuhungiro bwanjye. Nongeye gushimira muri iki gitondo kubwo kuva kw'iri zuba, indirimbo z'inyoni, inseko z'abakundwa bawe. Nongeye kugusaba ngo uhe umugisha umunsi wanjye kandi ungumishe mu mahoro yawe. Ibyo nkora byose uyu munsi bibe mu cyubahiro cyawe. Mbigusabye nizeye izina ryawe, amen. Ni Jackson.